kwigisha uri yo mwana yaryamye andyama kumwerera sinzira none ho yavuze kugira icyo gutwikirwa niba ku buryo Yesu yandikiye ngewe ne mama mujya mubona njye nisararanga cyane mbabyumvise kubarusha hari umunsi nigeze guhunga mama na papa n'abarumuna banjye bamaze kubica ngenda njyenyine njyenyine nari mfite iki gisere mubona cyari kibisi kibisi mugera ahantu bita inyabibwe twagera kuwa gatandatu ku cyumweru njya mu materaniro hari kuri pasaka bampa indirimbo ngo ndirimbe noneho nari mfite n'ikindi mu mutwe icyo kiri kubira ngo batere baza mu rusengero ariko imana nizisa sipfa kwa mungu umwuka w'imana aza kumushumba ahaguruka ahantu yari ariho twari twahunganye ankura mu bandi bana azana ku mubyeyi ntazi na utanzi andyamisha ku bibero byiwe imbaraga z'imana ziramanuka ziransinziriza mu masegonda nko guhumbya bari gushaka abantu babica njyewe ndasinzira baricya ngo baheze ndasohoka njyenyine aranyomora umutima wanjye wose nababonye mbabaye hari umunsi najyaga njya kwa mama Oscar nkagenda numva ngiye mu gupfa handi umva ubupfubyi bwanutse nta muntu uri bubwire ngo mbe bigende gute nkajya kwa mama Oscar ngapfukama akansengera Imana ikambwira ngo nzakurinda nzakugirira neza nzagutwikira nzakubera Imana ariko babonye indirimbo yanjye nasohoye ivuga ngo zambe na bikamwa na moni misara nayo ikamusigaye nta kindi n'icyo cyabindiye ijambo ry'imana nirya riza ryuri kurura uri kurire muri bwa butware bw'imana wabonye bizajya bigufasha gufashwa njyewe nafashijwe wanasifiwe none reka twumve abaririmbyi Neyushaka Yonahimbye Mazimisi mboni wachu walikotza wanu wakawalishi migati. Bikanda ili mbaraga.
ahita nibuka ko hari umunsi nari ngiye kotswa Yesu arambira ngo uzabaho tuzabaho tuzabaho nibyo bacu bizabaho kandi nyuma y'ubuzima nifite umuriro n'iteka mani shimwe ariko icyama shifte zikazashira tukabaho tutishyura tukibera mu nzu y'Imana turamya Imana tukarya twamara kurya tukaramya sipa kwa Mungu tukarya twamara kurya tukaramya tugaheka tukongera tukaramya watubereye ibyiringiro ariko Imana yatubereye ibyiringiro muri uyu mwaka we sipa kwa Mungu sipa kwa Mungu sipa kwa Mungu sipa kwa Mungu ibyaduhize ni byinshi mwaweza nk'amaso y'umwuka mukareba ibintu Yesu yaturinze mwavuga ngo amen mwaweza amaso mukareba intambara Yesu yaturinze ibyaduhize Yesu yafashaga twikiriza cya kintu umushumba yerekanye mwavuga ngo amen twongere ngo amen ugende ugende ugere mu rurembo rw'Isiyoni niba uzaririmba basi ntago mbizi niba uzaririmba na leto simbi gusa icyo nzi cyo ni uko uzaririmba yacu byashize turirimbe jise tutakibabara tutagipfusha turirimbe izabanesheje haleluya yari yagiye kuba nkushijemo agasimba gato ndakabye nange mushu uhumura taha uhumure murataha ko tujye tuba muri kampani by'umuriro bigahera bigahera bikongera bikaza umwaka ukaza ukaza hituramibwe ngo dusire tugere mu nzu y'Imana tuba twanga twumva hari ibintu tugira ngo ariko ari gutinda gituma muza mwumva ko turi gutinda nuko muba mudahari ni muhabe wanasifiwe ni muhabe izina rya Yesu ariko nahe haleluya nigeze gusirimba nigeze gusirimba kwa muganga aha hano muri Amerika bampimye barambwira ngo nzabyara umwana utagenda utavuga uticara mbega muri macho kidebiri njya ku bitaro bya mbere GPS mbura n'abadogiteri batandatu banyohereza ku muhinga niko mubivuga abarundi ku muntu nyine ushinzwe mu gukomeye uzi gupima abagore neza arapima wagiye kumbwira arambwira ngo hari igihande kimwe umwana wanjye ni umuntu ikindi si umuntu yo ndi gusirimba bafite impamvu singa pa gukubita muziki abantu duterana ku wa gatandatu njya mbabwira ngo habe nubwo muziki utabaho tuzi kubyina twigeze kujya tugenera mu butayu bagakubita amashyi tukanyama ngo hari mwakabanga kubaha Imana nikachukua mbinu ndavuga ngo niba umwana wanjye adafite amaguru azahagarara hagira umutwe uzatekereza akaba atari n'ikintu naba narakoreye Imana bahamagara njyewe n'umugabo baratubwira ngo habe nubwo yavuka ntazamara amasaha 24 none nimwemere tumukuremo muzabyara abandi baranambwira ngo kubera ko adakura neza gwa ruhande rurahoza amatrice yaje shobora kuzapfa umugabo yumvise ngo ngiye gupfa ngo ati mada reka dusinye ikibazo sitwike namubwira ngo aha rudasinya mfite Yesu ushobora byose sifa kwa Mungu ngiye wamudanike namubwira ngo ngiye mfite Yesu ntangira kuvuga ibihamya nka bya bindi Dawidi yavuze
kwa Mungu. Nane nikakamata mbibi na Mungu. Kugira ngo foto ufimenye ko dufite Imana kandi ijya yumva Imana ucuke